Imani ibaha umugisha. Iyi ni MT Tonto Music ikomeje kubakunda no kubakumbura bitabuzemo. Rero mbashimira uburyo mwagiye mukora subscribe ndetse n'abashyashya rwose nkomeza kubabwira ko gukora subscribe ndetse na like na share na comments zemerewe ari ubufasha kuri twebwe cyane. Niyo support ikomeye cyane mushobora kuduha. Support ya kabiri twifuza cyane no kugira ngo nitujye tubigisha amasomo hanyuma ayo masomo akabaryohera, tuba dushaka kugira ngo namwe muyahe abandi kugira ngo tugwize abantu twifuza kuba benshi muri isi Imana yadushyizemo kugira ngo tubashe kugwiza agaciro k'umuziki ndetse n'ubwonko bwacu buyoborwe cyangwa se buskaningwe cyangwa se bukomeze buvurwe n'umuziki nk'uko abashakashatsi n'ubundi bakomeje kubona ko umuziki ari medicine. Imana iho umugisha. Dukomeje kwakira abanyeshuri mu kigo cya MT 22 Music kiri hano i Remera Kabeza, ahantu hari urusengero rwa DPR Kabeza ujya kugera ku mucyo aho neza turanye naho. Hanyuma rero dukomeje kubakira n'ukuri kandi Imana iho umugisha. Abanyeshuri mukomeje kwiga, nimuze mutugane. Abanyeshuri biga online, abanyamahanga, ubwo ndavuga ba diaspora bari mu bihugu bitandukanye, Imana ibagirire neza rwose. Imana iho umugisha. Abanyarwanda bari hano mu gihugu ariko bari kure, bari mu ntara, nabo bakomeje kwiga online,
turakomeza tubashimire kandi mukomereza aho njyewe nk'umubyeyi wanyu ndacyavuga ngo kuraje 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 rwose ndabizi neza ko bizashoboka. Nkunda gushyiraho amasomo akenshi y'umuziki twateguye ariko kandi nkongera nkareba muri comments ibyo baba bansabye bitandukanye benshi bagiye bansaba amatekinike birashoboka yuko bari kuri level nziza cyo bita ama technique ni menshi nagiye nyababwira. Okay, abenshi babyitira ibiraro ariko kandi iyo yiruka gutya afite ibyo bita effet kuko hari ari wo mureba itandukaniro ryabyo. Urugero tujye muri ibyo urugero hari ibyo bita ibiraro, hari ibyo bridge, hari amatekinike tuvuga, hari ibyo bita passing chords, byose ni ibintu bitandukanye ariko bikora hagati y'amanota n'andi, niba ari do na re cyangwa niba ari sorry niba ari do na fa, ugasanga hagati harimo ibintu bashyizemo abantu babyita mu buryo butandukanye ariko ubu tugiye kwibanda ku byo bita techniques. Techniques sasa ni iki? Nibyo ariko ibyo turi gukora mu bundi buryo babyita netre ni ibintu biri gucuranga bitarimo efe so iyo hiyongereho ama efe hakajyaho nibyo bita speed ibyo bintu ugasanga bigiye hagati y'inota n'irindi. Inshuti yanjye aya matekinike ntaho wayakura aranyine arakomeye bisaba kuyiga gake gake. Ubushize rero twize amatekinike uyu acuranga umubiri ukavuga rimwe uko twiga amatekinike. Okay. Wongera kwiga tuzamura ukanda ucuranga rimwe uzamura murabyibuka kongera ngo twabinyuzemo cyane ibyo bintu. So uyu munsi nshaka ko twiga amatekinike ni bari menshi ariko ndaje twige ay'ingenzi ibyo. Okay, kuri fret ya kangahe kwa gatatu kuri fret ya kangahe ya gatatu sibyo noneho basfadinga kuri fret ya kangahe ya gatano. Okay, deni akamujya mbere kuri fret ya gatatu noneho tugaturuka kuri fret ya gatano ku murya kabiri tukurura noneho aha ko umuryo uvuga inshuro zingahe ebyido. Okay, okay, you need one noneho two oh three. Okay, rebe. Okay, you need one two noneho wayibonye ubwo ni ukuva five ugakura aha utari gucuranga ukongera ukawujyana ku kafatira ahangaha. Ya ni amasomo y'abantu bazi gucuranga bamenye gucuranga nyine muri make aya ntabwo ari amasomo y'abatangizi mbiseguraho mbabwira ngo
nyine ngakore mbiseguraho mbabwira ngo abatangizi suko ntabatekereza murabizi no hasi harandi masomo y'abatangizi nzakubaza rundi mbafashe mbahe ariko iyi chano akenshi akenshi kuzamura level z'abantu bagiye biga ariko bakagira limit cyangwa bakagira uburwayi butuma batarenga aho bari MT22 Music iri professional cyane kuri ibyo ngibyo kuzamura level ziri hejuru kurenza gutangirira hasi nubwo utangirira hasi tugatangira kuba beginners guhera kwanu hasi hejuru ariko kandi usanga amashuri menshi atandukanye cyangwa se nabigisha batandukanye ntago bibanda cyane ku marevo ari hejuru mugira ngo muzabigenzure mu birebe rero mwihariko wa MT22 Music nk'ikigo kigisha umuziki wa online ndetse na physical akenshi turi kwibanda cyane ku bantu bize cyangwa se bagiye ku ma YouTube bagafata amasomo cyangwa se bakigishwa n'abarimu batandukanye ariko ntibabashe kuzamuka kuri level iri hejuru cyane rero amasomo ya beginners turayafite kandi turayatanga ariko nanone tugira igihe tugacishamo n'aba beginners tukagira n'igihe tugacishamo n'abasanzwe bafite level zitandukanye bitewe cyane na comments zitangwa gusa ushaka kubyiga mu buryo buri professional cyane tumukurikirana umwe kuri umwe ubwo ndavuga umwarimu n'umunyeshuri akenshi bagana MT22 Music tukabafasha okay reka mvaneho kapo kugira ngo bize kuborohera uboroki kuborohera okay kugira ngo bize kujya gute kuborohera okay ayibonye okay ubona kangu curanga rimwe noneho naho rimwe ugahituza okay urumva kanga bwa nyuma umuryo uvuga inshuro eshatu gatatu okay kare kuri fete ya mbere murya kabiri okay kureba technique ya kabiri uracuranga kangahe wa kane ugahita udubura ucuranga rimwe ugahita ukanda kuri fete ya kabiri ubwo ni umuryango wa kane mvuga okay suremo noneho ugatiye ku muryango wa kangahe wa gatatu
isanzwe ni story isanzwe ariko iyo ufashe urutoki rwa mbere ukarushyira kuri fret ya mbere ku murya wa kangahe wa mbere G7 cyangwa sol septieme. Ok, mu byukuri izi tekinike ni iz'abantu nakubwiye bagerageza cyane wowe ugitangira nabo cyane mu tekinike twigisha amategeko ya musique kuruta indirimbo. Amategeko ya musique niyo afite medicine ifungura cyane cyane ubwonko. Akunda ushobora umuntu akuririmbira kuririmbira hariya ati ngaho ncurangira aho kanya kwihuta kumucurangira, ariko iyo wize indirimbo gusa mu by'ukuri ndakubwiza ukuri nta gukungahara cyane mu gutwi kwawe kugira ngo ubashe kumva no kuba umucuranzi w'idaburiya. Okay, Imana ibagire neza, rero ndabakunda, ibindi bizakomeza. Merci.